ibikuba hahunga ni kuri satellite yaraje kugisha inama ari ukuntu narebye ku ma YouTube n'ibindi bintu bitandukanye hariho kakimenya Rwanda bitara ziriki yakoze maze gukoraho kuko nanjye mba mfite impano yo gukina filime ese uriya mugabo mwegeye kandi abantu bazi ko ari umunyabwenge ukomeye ntabwo yamfasha ngo ntavugagane kanze bambwiye ko atuye Kanombe ngeri Kanombe ntabwo ndamubura ibyo ari byo byose nibwo nazaga nyine aza nze hariya hirya amanuka umuhanda w'amabuye ntambitse hano mbajije umuntu ahambwe ati komeza ugende mugeraho rwose nje kumubaza iyo mana ntabwo itazapfa ubusa niba kibikora ashire atangire rwose undi nanjye impano yanjye reba urabona ahantu tuba dutuye ni ahantu upana impano kandi uyifite rwose kubera iki aho mbwize umugani nta muntu uba uhagera niyo mana si ubu yazamuka gutya oya nta nubwo yajya ahabona ariko noneho twe dushaka kugira umuyobozi ibyo birenge wowe uzajya umbaza ibibazo gukurikiza ibibazo biri aho ukambaza ibibazo ibi byakemuka bite mubifitiye izihe gahunda njye nkashiraho imirongo kuko ibiregeye ntuvuga amazina yawe uzajya uvuga kode nzaguha yo kuri satelite isi yose bigukurikiye yatukora kurusha na radiyo Rwanda baba kumva kuri YouTube baba kumva kuri TikTok baba kumva kuri Instagram baba kumva kuri Facebook baba kumva kuri Telegram hose za YouTube ku isi yose ni muri urwo rwego ariko nicyo tutakora ntidushyira amafoto yawe hanze kuko tuba tuyafite muri satelite nitwe tuyamenya twebwe ariko ibindi byose ibyo unashatse wowe ubidusabye ko twayashyira ahabona ukamamara ibyo ni gahunda zawe bwite ariko ubundi twe tuba dufite uburyo dukora tugatangaza ibintu byacu byiza byigisha kandi biri mu kuri by'ingenzi kandi tureba ibibazo byugariza abantu nimba hari ikibazo cy'amazi nimba hari ikibazo cy'imisoro basoresha abantu ibintu by'imisoro y'inurengera ku bacuruzi nimba aborozi babahangayikisha nimba mujya ku masoko gakenke muvuye iyo hose zo kumundisha ku mavuriro bifashe bite mu masoko byifashe bite ibiciro byifashe bite mituweli yifashe ite abayobozi babasinyira ibyangombwa gute bagusaba kidogo kitu kikubwa za ruswa barabikwima ruswa y'imitungo ruswa y'ibitsina byose mukabidukorera mukatwegeranyiriza ibyo bihangane kugira ngo tukwigishe uko bakora politiki uzumvaho nujya no kuri TikTok uzumvaho urubyiruko bagenzi bawe n'abasaza n'abakecuru isi yose bimpamagara dukora imirongo myiza ya politiki wowe ujye muri ibyo kuko ibyo nibyo bizaguka numara kwagura ubumenyi ufite ubunararibonye ubwo nimwo uzava unaba n'umuyobozi bishingiye naho uzaba waragarutse ibyo ntugire impungenge naho biriya byo urumva ntabwo tukibikora ikindi twabikoraga dushaka kwigisha abantu dukora indirimbo audio magana ane twakoze n'amakiripe magana ane n'amafilimu magana ane nyinshi dukora amakiripe menshi dukina n'amafilimu menshi none si ubwo ngubwo nk'iyo mpano we nta muntu nkawe nyine uba uzwi isi yose nta muntu wambonera wamfifashamo nyine ibyo mbanza kuba gukora iperereza nkabanza kuzabareba ariko ntabwo ako kanya wapfaga bibona ubanza kuko hari n'ababa za Muhanga hari ababa za Kamonyi hari ababa n'i Kigali ibyo byose mu turere dutandukanye kubera tuzaba dukorana igihe cyose byabonekera ntababona bahita gukonekitinga ariko mu gihe ngishaka
kuzamu kuzave mu muyobozi wo kuyobora ndiza ndiza na erekana uko ndiza nabantu banje cyane bankoreye umuti barasinye n'inshuti zanje shaka kuhazamura tuhuba imiji ikomeye cyane apana biriya biriya tuhuba kinganda warabibonye ko barabakoze ari abantu b'inyangamugayo abantu bo kundiza ndabemera cyane baranshigikiye kandi barankunda cyane abasaza babo n'abakecuru bose n'urubyiruko n'ibikwerere n'amajegeje n'abana bato bose ngimbi n'abangavu tudashaka kode yawe ntikwemera guhura n'undi keretse kumenyana nanjye imwe mujya kumenyana ari uko nagezeyo nabasuye umwe akamenya undi akabona kumenya undi nkamubwira uyu ni umurudi afite kode n'uyu nawe nawe muzajye murinda ariko si ngombwa ngo abantu ngo bagende akumenya ngo uri umurudi ngo undi akumenye ngo uri umurudi cyangwa umurudi akazoya twe nta muntu ushinzwe kumenya mugenzi we mu rwego rwo kwirinda amashari n'amakimbirane.